Umupira twa umukino twabonye wageze neza cyane no gushima amakipe yombi kuko n'amakipe n'ubundi agera kuri iki gikombe ni Super Cup akigeraho n'ubundi hari rwego yagezeho hari ibikombe yatwaye umupira yo ku rwego rwiza mwabibonye wari umupira wihuta umupira ikibe zombi zageze ibona amahirwe ko biragaragara ko cyane cyane ko banatsinze kuri penalty cya mbere no gushimira ikipe yatsinze ariko no kubashimira bose ku mupira mwiza batweretse ndabona mu byukuri urwego rw'umupira rugenda ruzamuka byumwe ariko no makipe mu kimwe gitafite imikino nyafrika giye guhagararira Rwanda urwego rwa wayabonye urabona ko hari kizari gutanga wenda ko azaza muri wenda y'Rwanda mu mahanga urwego twayabonyeho n'imyiteguro bakoze n'imipira ya gicuti bakinye muri iyi minsi mwagiye mukurikirana biratanga icyizere ko ari ikipe zigenda zizamuka nkaba nizera ko zitwara neza aho zizajya tukomeze tuzije inyuma tuzishyikire nazo zikaze imyitozo turumva icyizere tugifite ko urwego twatugeraho mbere ubu ngo twarurenga ariko president amakipe yombi na amakipe nkuko ariko moje mu kinyo cyo yagiye agaragaza abakinyi benshi b'abanyamahanga ariko uyu munsi hari iteko rya bari imisa ry'abakinyi batandatu abantu bari baza batise ko hari haba icyifuzo cya Rwanda Premier League mu minsi zimwe mwavuze ko mugiye kukigaho umubare w'abanyamahanga bazakina champion umwaka utaha kuriza kuri ubu ngo position ya FEGOFA ni iyihe ko amakuru menshi arimo aravuga hanze amakuru ariho aravuga nibyo kandi murabyibuka ko n'umwaka muri sezi ishize ko byagenze nabwo umubare twarawongereye ariko twongeraho umwe ubu ngubu rero nabwo nkuko mwabivuze turiho turabyiga dufite byinshi dushingiraho dufite uko tubitegura abantu ni icyifuzo cyagaragaye abantu bari bavuga byinshi namwe abanyamakuru murabivugaho byinshi kandi byose bigamije kugira ngo umupira wacu utere imbere nkaba numva rero turiho turabireba tureba ibyakomeza ko gufasha umupira wacu gutera imbere nkaba numva mu minsi itarambiranye muzabona igisubizo cya Ferwafa ntabwo nabwira icyanjye ku giti cyanjye mfite uko mbitekereza vuba kuko n'umushize mwatubwiye ko ari kwa champion zatangira mu cyumweru gitaha muzabimenya mbere yuko itangira birasa naho amakipe yaguze abakinnyi benshi b'abanyamahanga ubwikube bisa naho wenda bari bazi icyemezo kizafatwa wamenye icyemezo kizafatwa gute kitarafatwa nicyo mvuga ni umuntu wongeraho wenda bisa naho batekereza ko muzongeraho benshi mubona kongeraho benshi bishoboka bimeze bite bijyanye n'icyo mwifuza mu gihe ubwo hari ibyo batekereza hari ibyo buri wese atekereza icyemezo nicyo kizabigaragaza ntekereza ko rero muzakimenya vuba ibyo buri kipe yagiye gukora ku giti cyayo ntabwo umuntu ku mubare w'abakinnyi yaguze ntabwo ntekereza ko ari ibyo byatuma icyemezo gifatwa kigana kuri benshi cyangwa bake kubera umukino kubera abakinnyi amakipe yaguze ariko nkaba numva mu by'ukuri igisubizo ko kizaboneka vuba kandi kizaza uko ntekereza byanze bikunze ari igisubizo gituma umupira wacu ukomeza kujya imbere mwihangane imisigaye n'imikeye navugaga nti mukongera abo banyamahanga mutekereza iki noneho ku banyarwanda muri rusange kuko nabo bagomba gukina mu kipe y'igihugu ese harimo balance cyangwa se bizabahiriza ibyifuzo by'abo banyamuryango bashaka ko abanyamahanga biyongera mu by'ukuri aho ngaho tugiye kubijyamo twajya mu kiganiro kirekire kandi nk'uko ubizi hari abavuga bati umubare w'abanyamahanga niyongera bivuze yuko bizaba bica intege ikipe y'igihugu hari n'abakugaragariza yuko ibyo ngibyo bitaca intege ikipe y'igihugu kubiriya mpamvu bishobora gukomeza n'abakinnyi kurusha nkaba numva rero mwategereza icyemezo kuko mu by'ukuri ubivuga uhaye umwanya uvuga ku ruhande rumwe akakubwira ibyo ashingiraho yagutwara isaha hano undi akubwira ibyo ashingiraho yagutwara ikindi gihe ariko icyo navuga kigomba kuba ari icyemezo kuko gituma umupira wacu ujya imbere ukomera byaba mu ruhando rw'amakipe mu gihugu ariko no mu ruhando rw'akarere na mpuzamahanga nkaba numva rero mu by'ukuri ari icyo tuzakora nicyo turiho dukora nibyo turiho dushungura nibyo bitekerezo turiho duhuza byanze bikunze tuzabaha naho ubundi nidutegura press conference tuzajya mu biganiro birambuye abantu bavuge n'impamvu bumva twamaze no kubikora icyo gihe tuzababwira impamvu twumva igitekerezo twakoze aricyo cyo tubahe n'ibisobanuro birambuye kandi tuzabigirira umwanya cyo tureba ku bagomba kujya mu kibuga kubajya ku rupapuro rw'abakinnyi bari bukine bari mu kibuga n'abasimbura kugeza ubu ngubu birubahirizwa nkaba numva rero mu by'ukuri amategeko arubahirizwa ahubwo icy'ingenzi ni ukomeza kutureba uburyo uko tuyakora koko agendera amategeko
ateza umupira wacu imbere ndetse n'iki cy'abanyamahanga kubongera twagiye tubongera n'ikimezo muzakimenya ariko intego nkuru ibe kongera umubare w'abakinnyi beza kuzamura umubare w'abakinnyi beza kuba twakongera abanyamahanga nabyo biza nk'uburyo bumwe mu gihe runaka bwo kongera umubare w'abakinnyi beza ariko intego ngari ngari nkuru kuri twebwe nka Ferwafa ntabwo igisubizo cyo kugira ngo umupira ukomere mu Rwanda bivuze umubare w'abanyamahanga ariko nawo ushobora kuba igisubizo mu gihe runaka uko kugira umubare umuntu yongera amaherezo k'umupira ugenda ufunguka nabyo bifite icyo bikora ariko idirishya rimwe nitwarirebere ngo twumve ko ryakemura ikibazo ariko sinshatse kuvuga ko nariyo ritazara igisubizo mu gihe runaka